RiMA ntiyigeze yanga ko itangwa. Ndori Safaris babuze impamvu na n'ubu uwitwa Bahavu Janeti akaba nyirimpanga series atarabona imodoka yatsindiye ni mu bihembo bya Rwanda Movie International Award. Ni bihembo bitangwa ku bakinnyi ba sinema cyangwa se ku bantu bafite filime zikunzwe kurenza izindi, haba muri filime za seri no mu bindi byiciro bigiye bitandukanye. Kwitana ba mwana hagati ya Ndori Safaris ndetse na Bahavu RiMA isa naho ariyo musifuzi bibiri kuba bikomeje gufata indi ntera. Reka nkwifurize kugubwa neza, nkwifurize ibihe byiza uriye hose mu bice bigiye bitandukanye, nkwifurize amahoro y'Imana nshuti yanjye. Waba uri mu Rwanda cyangwa se hakurya imbibi z'u Rwanda, ndakwifuriza ibihe byiza cyane. Ndakwibutsa niba ari ubwa mbere udusuye gukanda subscribe kugira ngo uzaba ucikwa n'amakuru agiye atandukanye abari gutrendinga hirya no hino. Umwisi yitwa Bahavu Janeti usa na se, umwe mu bagore beza basa neza kabisa cyane, umwe mu byamamare bikomeye cyane hano muri sinema, wamumenye muri City Made ica kuri televiziyo y'u Rwanda ndetse no kuri YouTube, ariko by'umwihariko ni nawe nyiri filime yitwa Impanga series, filime ikunzwe cyane ikaba yaranatsindiye igihembo. Uyu mugore yitwa Bahavu Janeti usa na se akaba yari yaratsindiye n'igihembo nyine muri bihembo bya Rwanda Movie International Award bitangwa cyangwa se bihabwa ba nyiri sinema cyangwa se abantu bafite amafilime ahagaze neza hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu mugore mu minsi yashize niwe watsindiye iyi modoka cyangwa se imodoka nk'igihembo nyamukuru. Iyi modoka yagombaga gutangwa n'umuterankunga witwa Ndori Safaris, bakayitanga bakayihereza umuntu wayitsindiye. Ariko abategurira irushanwa harimo ibintu batigeze babwira uwagombaga guhabwa iyi modoka, nuko mu masezerano ya Ndori Safaris yavugaga yuko umuntu uzahabwa iyi modoka cyangwa se uzayitsindira byibuze igomba kuzaba iriho ibiha ibirango bya Ndori Safaris mu gihe kingana n'umwaka, cyangwa se agomba kwamamaza iyi kampani mu gihe kingana n'umwaka. Ibi rero abategura ibi bihembo ntabwo bigeze babimenyesha uwagombaga guhabwa iyi modoka cyangwa se uwagombaga kuyitsindira. Nyuma uwitwa Bahavu Janeti yaje kubwirwa yuko agomba guhabwa iyi modoka, ariko akagomba kwamamaza iyi kampani mu gihe kingana n'umwaka umwe. Ariko Bahavu yabitewe utwatsi avuga yuko atakwemera kwamamariza ubuntu, bagomba kumvikana bakamukubita amafaranga bakamuha akazi ubundi agatangira kwamamaza ino Ndori Safaris. Byakuruye impaka ndende bigera nawe hitabazwa RiMA. Mu minsi yashize umuvugizi wa RiMA Dr. Murangira Thierry yemeje neza yuko iki kibazo cya Bahavu Janeti usa na se kirimo gukurikiranwa kugira ngo babashe kuba bagira ibyo basobanura. Nk'uko mu byibuka byatangajwe ko imodoka iwe ihawe uwitwa Bahavu byemererwa mu ruhame imbere y'imbaga y'abantu ko ari Bahavu Janeti usa na se wegukanye iyi modoka ahigitse abo bari bahanganye bose mu majwi no mu matora. Impundu zari zose ku baje bashyigikiye uwitwa Bahavu Janeti usa na se, barimo bafana umugabo we barumuna be ndetse n'abasaza be muri rusange. Aha ngaha kwibutsa ko yarahanganye n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye harimo bitwa Bakiraman Babamenya, Krapton Kibonke, bitwa Bamitutu n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye. Babyibuka neza Bahavu yahise agira impungenge akimara guhabwa igihembo nyamukuru maze abaza aho urufunguzo rw'imodoka ye ruri, kuva icyo gihe kugeza mu magingo aya ngaya imodoka Bahavu ayumva mu matangazo kuko ntarayikiryera usibye gusa kuyumva ivugwa mu kiganiro n'Inyarwanda akadomo komu. Ndori Safaris bavuze ko impamvu bataraha Bahavu imodoka ariko ibiganiro byabaye ntacyo byatanze. Bavuze ko kandi Bahavu ataremera gusinya, bongeraho bati natwe turi abacuruzi ntabwo twakwemera guhomba. None se ikibazo kiri muri RiMA niyo yanze imodoka kwitangwa? Ni ikibazo yari abajijwe n'Inyarwanda yagisubije muri aya magambo agira ati erega RiMA ntiyigeze yanga ko imodoka itangwa.
umva n'imvano y'ibibazo byose rero n'amasezerano RiMA yagiranye na Ndori Safaris yemeza ko uzegukana imodoka bazashyira ibirango bya company yayitanze ariyo Ndori Safaris ibyo bahavu adakozwa ayo masezerano rero yakozwe hagati ya RiMA na Ndori Safaris ubwawo hatabayeho kubiganiraho n'abahataniraga icyo gihembo cyangwa se abahatanaga icyo gihe ari nayo mpamvu biri kugorana kuri bahavu kuko atigeze abimenyeshwa muri rusange bahavu yamaze gutanga ikirego cye rugikubita bivuga ko bahavu atakwemera kwitwara iriho ibirango ariko mu gihe babishyiraho yakwishyurwa mu gihe cy'umwaka bizaba biriho cyane ko ayo masezerano ngo ariko avungwa muri rusange dusubiye inyuma gato ya bahavu yatanze ikirego muri RiMA ndetse n'umuvugizi wayo aherutse kuvuga ko iki kirego kiri gukurikiranwa kugira ngo babashe kumenya uko byagenze muri rusange ni mu gihe uyu mugore akomeje kwandika izina akomeje kwandika amateka cyane kuko uri kugenda ubibona ku mafoto muri ibi bihembo bya Rwanda Movie International Award yari yabukereye rwose yari yaraherekejwe n'inshuti n'abavandimwe abafana be umugabo we barumuna be ndetse n'abasaza biwe muri rusange ni mu gihe kandi yarahatanye n'abandi bantu benshi cyane bagiye batandukanye barimo uko nabivuze witwa bamenya nyiri bamenya Saris Papa Sava Kiaman Bamitutu Captain Kibonk nyiri umuturanye n'abandi bagiye batandukanye bafite izina riremereye cyane hano muri sinema nyarwanda ariko kugeza ubu ngubu imodoka yatsindiye ntabwo arayibona bivuga yuko agomba kuzayitwara byibuze iriho ikino kirango cya Ndori Safaris mu gihe kingana n'umwaka cyangwa se akamamaza e-company mu gihe kingana n'umwaka